Ibintu byabaye ni iki? Ari coronavirus, man, iraduhemukiye. Urumva, reka nkwereke ikibazo kimwe. Njye maze inzara iminsi 3 yose, nta kintu n'iki ngiki cyo kurya mbona. Urumva? Byagenze ute? Gute? Ejo niyo nagiye kwiba, wumva, hari hepfo bamushimishije imeze nk'imipanga yo kubitera. Man, uzi n'ibindi buriya byari danger, man. Barandaburije, man. Ahubwo wowe reka no kunyegera. Urumva, kubera yuko coronavirus yabaye ikibazo, ntabwo byemeye ibintu byo kwegerana, man. Noneho urumva, hari ahita hari umujama, urumva, njye mufitiye ideni, kandi aramutse amfashe yahita anyica cyangwa agahita anjyana kuri RIB cyangwa mu gahoro. We fashe iyi telefone, urumva, noneho ajya, man, nawe utayimena, kandi ubona ubundi ariko nari isigaranye, man, yahita imeneka. Noneho n'ubundi nta kindi kintu nari isigaranye. We guma aha ngaha, urumva, kandi ikintu ubona agiye kunyica, uzi ntabara. Kariya kajama ndagatabarute badi. Ko mbona ugenda se sha, wiyibagije ideni ndimo? Uravuga umwenda se? Buriya ntabwo ubizi wowe iby'umwenda. Buriya uzi ko banke nari nyifite umwenda wa banke na sheke? Siko mwana, ndi kubona uri kubyimba amafaranga yanjye, ngiye kukurobora. Kubera ko batinya covid, reka njye kwitsamura. Hello. Mr. Waje. Ayiwe, corona we, corona we! Mve, man, urakoze rwose, urantabaye kabisa. Umva, fata chance, man.